Abajene b'ubusinzi babarozi. Uzi kubona umuntu w'imyaka 25 atekereza inzu muri Vision City? Warasaze mu mutwe, kereka niba ari se uzayiguha. Ngiye kukurega n'abanyamudugudu, inkeragutabara, RIB wose. Watinze. Ngiye Wampaye kuvuga ko nanakurongoye hano ibyumweru 2 sha. Hano harimo abajene benshi, niyo nama watugira nk'abantu bashaka kuzaba abantu bakomeye? Ibyo bintu ndabitinza mbagira inama, sinababyaye. Gusambana kuko twabuze abo dusambana nabo. Ubu muri kundeba, utampaye n'abandi bampa, unyimye najya n'ahandi, banyimye natanga n'amafaranga yanjye. Iminsi 5 ukavugana neza n'umugabo, mugakundana, mugashyuha, mukajya ku Kagera, mukareba inyamaswa: "Chéri, dore chimpanzee," ukumva isi n'ijuru byamanutse iwanyu. Umva n'umuserebanya waca: "Chéri," nawe ati: "Chou." Ubwo rwatombotse, ariko murimo muraca hejuru ibintu. Inzoga zikoresha ibintu byinshi. Ushobora kugira gutya ugasinda, ukabuguye hariya, hagira nk'umugabo ugucaho akaba arakikwibye. Gusa bagenzi, muragira ngo tubigenze dute? Uzi ko na polisi itinya RIB? Bivuze ngo Tuzaza kuguhemba no kugukanda amata. Ariko Mana wenda apfuye, ndagapfushanuka. Iyo umugabo yabyaye ariko ngo bamukanda inuzi. Iki agahe? Bureka kwereke. Ntago. Bureka DJ akwereke. Ariko wangara utwagana wangara rukara ego mukobwa. Ese mu rugo iwawe ni amahoro, ibintu ni fresh, ntabwo ugikubita umugore? Ninongera kubyumva nzakuniga. Ninongera kumva ngo wakubise umugore wawe, nzakwinigira. Ariko ntabwo meze nka nkumva namutubita se, sibyo? Ni umudore wanjye, ariko se kamubaze. Ndakubajije, mu rugo iwawe ni amahoro, ibintu ni amahoro, wowe na madamu wawe? Ibintu bihora ari amahoro, bihora ari uburyohe, urumva? Ahubwo nawe ngusabe kuzava mu bugarigasi, mu bukarikasi, ukareka kuba ingarika amahondo, kuko Iyo ndyamanye na so bikuvana iyo wari uryamye ukaza gutega amatwi ku cyumba cyacu, uba ushaka iki? Kandi mugani wa kanya wasanga Kariza yarongoye. Narongowe se nandesha mwinshinyagurira? Si ubu hagize umuntu nkurikira undongora. Utari isugi. Mbese kutaba isugi bivuga kurongorwa? Iba yararongoye nyine. Kavuna umuheto wamabyi wese, wowe ko utari imanzi wararongoye. Ndagakubita, ndagakubita, ndakicisha. Mama, yagira umuntu ukubwira ngo "Good morning," ntuzahite umubwira ngo utajyanye ngo kugutuka. Amusubiza ngo iki? Kuko njye naramubwira ati: "Sindi umudayimoni wa nyoko." Bigize abantu bari mu turimo tw'inyuro ngo babamvuze bari hehe, bari bajya imbere tubarebe ebenyerero. Bazakuvuga mbese bavuga umuzimu udahari, bazakuvuga paka upfuye, bazakuvuga nushaka uziyahure. Abo bose bari baravuze ngo uwanze kuvuga yaheze mu nda ya nyina navuka. Sunikanya ujya kurongora wagendeye ku ki? Ngendera ku byo mfite. Ndavuga umugore washatse. Ngendeye ku mafaranga, without money. Ndavuga umudamu washatse, nicyo cyatumye cyagukuriye kuri we. No, icyo nkubwiye, without money, without wife, without money. Nicyo ukundira umugore wawe? And if you have the money. Nicyo ukundira umugore wawe? Ukundira ko yankunze. Ibintu byawe urabaza nk'ikicucu, sinzi ukuntu umeze nk'ikigoryi. Kameze gatya gapima ibiro 4, ariko kaba katera isuri ku misozi kakayikunkumura. Umva yakarasetse nk'aho amuzi. Wakoze sex ufite imyaka ingahe? Bon, kugeza iyi saha ntabwo ndayikora for real. Uri bwasomane? Ye, ndasomana buri munsi kabisa, buri sa, buri minota, usibye kuri kamera ndabitinya. Usomana n'abakobwa batandukanye se cyangwa n'umwe? Bon, abakobwa baba batandukanye, harimo Gibson, hari igihe nizamukira no kuri Cyanguvu, hari igihe ninyurira kuri za Mambo zose, nkagenda nisomeraho, nisomera. Bariya bose ni abasheri banjye, buriya bariya ni abasheri banjye wa kintu. Njye numva nasobanura filimi z'Igifaransa. Bivuze ko ukizi. Yego. Ngabatumire, reba muri kamera, utumire abantu babaye en français. Noneho filime nkora ziriya z'Igifaransa ntabwo nzikora mu Gifaransa, nzikora mu Kinyarwanda. Uzikuye mu Gifaransa? Zo ngo ngende ndumva ko simbasha kuvuga. Nzovu, kunywa inzoga kuko utajya ufungwa, kuko hazagufungwaho nawe ugakubitamo n'iminsi. Ega twebwe, ega yakareka nkubwire, twebwe Kontorora umutwe inzoga wacu kuko ari munini tuzi ubwenge, wowe ntabwo uzi gukontorora. Reba, ugize amahirwe uvuye Indera hariya bashyira abarwayi bo mu mutwe, ugize amahirwe uvuyeyo. Urongeye. Umva nyine. Nzovu ugiye Wagira ngo Nyagahene niwe uhetse kumbwira ngo Nzovu nijye gutera umwaku, mfite nyabingizi wacu nguterereze yaka mu izina rya Yesu. Nta nyabingizi wacu, ahubwo ni karande zawe ibaze uvuye Indera ugenda hariya hantu, usibye ko urokotse Mageragere. G Q G B D D D D U U U U U U U U U G T T T T G. Buriya APR na Rayon niyo byaba bikina kandi zose zisatira amazamu zenda gutsinda, umenya ngo urapongetse. Ndasinzira, ndetse atariyo gahunda mfite. Umenya ngo kigiye Nagiye ku no muri ruhande. Purayida Shop. Ngo wagiye muki? Purayida Shop. Muki? Purayida Shop. Maze kuva cyagihe ungurira mitsingi ebyiri nahise nzire. Kuwa kane wo kubomora. Ariko se imibomo? Ntabwo mperuka ibyo bintu. Nzovu yarambwiye ngo njyewe ubu ndi ku rwego rwa ba Chris Brown, ndi ku rwego rwa ba Rick Ross, bano basitari bo muri Amerika, ngo njye ntabwo nkiri ku rwego rwanyu mwebwe ba Mbere navugaga Icyongereza umutwe ukanye. Bibaze nko mu myaka nk'itatu ishize, wigeze utekereza ko uzashaka umugabo uvuga Igifaransa? Uyu utazi no kuvuga mwaramutse yavuze ngo ishibwe, yaravuze ngo Kunyiganira ishibwe. umugabo ndakwiya. Ishibwe, ishibwe. Njya kugira ngo njye kumena amaraso y'umuntu njyaho nicyo cyaje akiryamanira n'ikibwa, ubundi se bitwaye iki? Ubwo se uzagira umunwa kugeza ariko ye yivanze n'inzoga n'inzoga? Itonde, itonde. Ariko sinzi tu wirwana no kwita Nzovu. Ariko ni wowe uri kubi. Ikintu nkunda wa mukobwa, nkunda agacupa, cyakora nuza nzagabanya. Ikindi nabyo kumbura ngo nahe saa 2 y'inkoko. Ikindi nabyo uvuga ngo wenda nicaye mu kabari ndi kumwe n'abandi bagabo turi kuganira, ukaza ukambwira ngo haguruka dutahe. 100,000 by'umugabo aribyo afite imbere n'inyuma, ubwo ati chéri ikoreremo, wajyana angahe? Byaterwa n'igihari. Tubana turi mu rugo rumwe. Oya, ndavuga mukundana. Dukundana, chéri, chouchou, tutari abana, najyana nka 60 cyangwa se 70. Ati kubera iki? Yego. Umwana akuze ukwezi kose akoreye 100,000, ujyanye 70, wahinze ye mwana. Ufite ubwenge, uri ikiburaburyo, uri ikintagazi, uri nyabingi, uri igitega, uri igiki. Ayo magambo. Ugasanga umuhungu ari kuri TikTok, we ari kugira gutya nka kabuze mana. Sinimwe zaremeye. Gusa bariya nibo abagabo bacu, we nibo abagabo bacu bazava kuri TikTok wapi? Yego, nta mugabo wa TikTok Aya ukeneye. Ntawe uriyo rwose. Ese abagabo bumva Nabo bazava baranyica ndakajyaga. Mwumva se Ahubwo se bazava? wowe ntabwo ujya ujyayo, ntujya ubibona, ufiteho account? Ayifunguye ejo bundi Ntujya ariko scrollinga? Ya postinga ibintu nkahita mbisiba. Yego ko mbega abahungu, mana yanjye! Ese umuhungu ukoresha filter ubundi yabona ni Yawe, Filter se? Umuhungu ukoresha filter nawe ni Mariya. Oya. Mariya Ntabwo ndimo rwose. kumva ko ariko izi mbuga rimwe zaremewe mwenyine. Ega ntabwo twumva ko arizo twe zaremewe. Basi filter reka tuzikoresha nk'abakobwa, ariko niba uri umuhungu jyaho upostinga ibintu bizima, upostinge akazi ukora tubibone. Si ubundi bari abahungu bakoresha TikTok bagorora amaso n'iminwa, buriya bafite ubwenge. Ubeda nta bwenge afite. Ubwo se uzagira umunwa kugeza rya? Ese ndi se waswa? Ndakubwiye ngo nkuraho ibyo bintu bimeze nk'ibintu. Nawe si nsibya hirya byawe bimeze nk'imihombo. Bari ukureba nk'intobo karindwi. Si bagipararawe. Ndakubwiye Bari ngo ufite. ndakudohoreye nkugira imbabazi. Ndakudohorera nyoko wanyu wagwenge. Bwera bwera. Rimwe na rimwe ntazakushwanyaguza. Cya kimeze. Si uvuye guhungiza. Ni inyotsi gusa. Karindagira. Kuko nta nubwo watamira utuntu. Wambabarira wa mukecuru, wambabarira tudapfa ibintu by'ubusa, wambabarira koko, oya wambabarira. Mvuga akantu. Samusuri menya aremwe mu bintu by'ibi bijyanye n'ibintu n'ibitsina, kubera ko ibiganiro bye, yaba mu gitondo, yaba mu gihura, kubitana. Dutahe, tugende, tugere mu rugo. Urukundo ahishe iki? Turagerana mu rugo. Ko ngiye kwirebera ntuza kada. Ndakubwiye ngo ntago ugenda wenyine tutari kumwe. Amasiri mwiciranaga nayabona. Ngo iki? Ndi kwicarana n'amasiri. Amasiri. Ko ngiye kwirebera Karekezi. Ndakubwiye ngo turatahanye. Ngiye kwirebera Karekezi. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Iwanjye ntihaba agasuzuguro, hirwa. Cyane mwigira indyari. Njyewe Miki ndi imboga mbi, ndi umwana w'umusingakazi, ntabwo njya mbana n'abatankunda. Kumva abantu wari uzi ko muri kumwe bagomba kukuba hafi, aho abantu bakubwira ngo nguhaye amezi 2, views ziri kukongoza, n'abaje mbere barazimye, akaguha n'ingero. Jimmy wangize umukinnyi wa danger, akamindura Vumilia abantu bose bakunda. Man, bansabye ibintu ari benshi, ariko rata man, bampaye amafaranga menshi, kwirinda biranga. Man, naramuhaye, nahaye umugabo umwe nari maze gukorera massage, dorera kandi mbishyize hanze. Rahira. Ushatse wegukanye ukiri mutoya we, wagira ngo uryaga igiheri data, ntawagutabwira n'ingurube yariye neza. None abakobwa mwese ko twese tubaye ibihomora, biragenda gute? Aho kugira ngo umwana w'umukobwa, sibyo, abyuke mu gitondo atekereze ikintu cyamuteza imbere, avuga ati nakora, muranga muri mu bantu b'abanebwe, muranga murirwa mu buntu bw'ubuyoga, ibiyobyabwenge nimwe bibarizwaho. How comes mudusebye? Look at this. Ejo bundi twakoze video hano, umwana tuvuga ngo Nyagatare bakunda ibidudu cyane. Nibyo koko? Cyane. Teka mubaze, buriya iyo umuntu afite umukunzi basha nko kubikora kangahe? Mwabikora nka kangahe mu kwezi? Baba wabaye bashije akazi twa Mu kwezi. Mu kwezi cyangwa mu cyumweru cyangwa mu Mu munsi umwe mwamena ryari, mwapomoramo inshuro zingahe? Abaye atanywa nk'urumogi cyangwa inzoga, urumva yaba afite amani. Afite amanisitani. Ayi, Bambi. ubwo rero urumva nyine Agukwaseho. cyane ni ukuguhata. Ako mukobwa. Satani. Ariko mbwire Nzovu wansebya, ngenda mva imbere. Ndagusabye se. Kandi Nzovu ntukaze. Urwego ndiho nirwo uriho. Genda. Urimo gutangira here. Njye hari umukobwa wagiye wamwe ngo uzaze mu rugo ku icundi mu rugo, naze fata. Atari jya kujyayo nawe. Nari ngiyeyo. Byagenze gute se? Ariko kubera mama wanjye, ibintu byo kuvuga ngo umwana araturuka ku bisina, reka, yari nzi ko umwana yaramwe ngo umwana aturuka mu mukondo nyine, nkaba nzi ko umwana ari we aturuka. Muziki. Urakusa baba. Ndekura, ndekura. Kusa mama. Urambaza iki? Urambaza iki? Saba imbabazi. Ha? Saba imbabazi. Ntukajye. Njyewe nabanje kujya mu izamu, bansinda ibitego 52, ndivumbura izamu ry'umupira mpita nanabiri. Mu mukino umwe se? Mu mukino umwe. Ubwo ntibaguteraga hejuru? Bateraga hejuru, najya gutanga abagabo gutya, umupira ukanca. Icyo nkubwira ngiki, reka yuko CIC itegeka Kongo. Ndakubwira muri raporo utandukanye, ndarwaye njye, ndimo kukubaza. Please, reka nkubwire, gusakuza ntabwo bituma Ariko no guceceka ntabwo biratuma ibyo uvuga tubyita ukuri. Reka nsobanure ikintu, reka Iyi ntambara kuvugiramo. yatangiye ku Please, ruhande. won't you let me to explain what I'm explaining? Erega wikanga abantu. Oya, reka gusakuza gusa, reka tuvuge ibintu tubihe umurongo, ureke mvuge na ubikawuntaringe, ariko utagiyemo gusakuze gusa. Ntabwo nsakuza. Reka rero ncutse ijambo ryanjye, ufate iryawe, dufite umwanya uhagije, nawe sinkuvugiramo, umwanya urahari. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Le monde part en couille.